Aha, nyirankotsawe. Have, have, have. Hanyuma soko kazabona bizarangira bitera. Nyirankotsa. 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 Ego sema. Ubugome buzakugeza he. Nyirankotsa. Amashyari n'inzangano. Nyirankotsa. Nyirankotsa. Hinduka nk'abandi. Nyirankotsa. Tsibira. Raho sa? Raho nyiraho. Amakuru? Sha, amakuru ni meza turashima Imana. Ubu uragenda ukahera ugaceceka se wewe. Wabonye ahantu mbubona uzahagaruka. Sha, umva. Eh. Kuri nta rwango urabizi umuntu abashakije aca hirya no hino ashaka imibereho shiri nta rwango pe. Gusa nari mfite gahunda kuzaga kugusura muri ino minsi. Yehe. Unsura he? Uyabuka inzira muki? Mhm. Narimutse muko. Umva ngo hamakuru mashya. Ahubwo ahubwo. Umva ya nzu yanyu. Yanyamugabo wawe. Sinakubwiye ukuntu yari yaragurishijwe. Yaguzwe n'ibintu byahopaye bigura bidahawe icyangombwa originali. Inzu yari yanditse kuri Papa Betty. Umva inzu twarayigaruje ubu umva niho nteretse amabuno. Umva shimwe kabisa ahubwo aho hantu ni fresh. Umva ubu nta kibazo Papa Betty twarabyumvikanyeho twarimukanye n'abana banjye ntabwo nkiri muri wa mwobo w'inzu. Shano kuri Imana ishimwe umva. Eh. Ahubwo nyine ngombe mpanze vuba ahubwo. Oya ahubwo wimvugire ibintu umva nkubwire wa muswa we. Wajya ureka kuba umwana. Ngewe ukibugana amaze kugifatisha nawe tera muze urumva mpa nyine nkubwire wowe umwana uba umwihoreye ntabwo ese mama kwiga akabayo sha kabayo pe umusoko kubona nabivamo wajya gushakisha n'umwana ari mu rugo oya namujyanye aho yigabayo shamba numva mfite n'amatsiko yo kukabona ibyo tubireke kazaba kaza nibafunga ngwino ubu ariko nahinduye gahunda nta bintu byo gusa kuzabunda umwana mwiza muri uru rugo ngwino wewe ngwino nyine wowe uzaze tu byigeho uzaze uganire na mukeba wawe nta bintu byo gutekereza gire ku buswa utekereza se kiko mfana ubugoryi ugira utekereza iki ibyo ni ibintu ushobora gufata ikaramu n'urupapuro ngo ugiye kubyigaho wajya ureka ubwa aho binyuta ari wowe mwana muto yafite naje nanjye nicara aho ngaho ntimaze nk'abandi n'umwana wanjye naza azazi aba hantu abana nafite umva gahunda ni ntugasaze nibyo ngibyo sibyo ni porogaramu ndaje sawa ntunenguye ntuzanenguye wa mugore urabizi
Sawa. Sawa. Mukama, turakuzi. Yanavunitse. Shavane, uribuka turimo turarwanira ibirahamana. Auma astero bugaru ibyo byabaye amateka ngo twagiye nta amateka se kuburyo bisibanga ari kurya muto cyangwa twari twasaze nuko twa twari ibi inzara inzara n'imbiridi niatuma gaturwanira ibintu n'abiri naho ariko ni wari ushobotse umva rero icyo cyagura tangi giho rero se turarya uyu munsi koko Mutarya kubera icyo kigapapa bitiri uwo murugo ko kubisemura bona biri bushye koko. Nu, Mwari kwese abantu bibiki ngo dushaka kumufatanya nawe abayise ngo nuko yapfuye kari ya gatenge na kari ya gapira na kari ya gatako nyiraho nyuma yo kubifura byagenze bite uri kwihana asabaje ubusa nturi kugenda neza ntubagiyumvesha ngo nakuvune yego byageze kuri urwo rwego yamvunye ahubwo ndibagiyumvise ngenda neza umva nyiraho ko wibagiwe ibyo ngibyo Nyesa muvunye bigenze bwo. Ubu se umuntu wavunitse agenda atya ntakubwiye ko yibagiwe. Umva. Ibyo turabiganira twe duka. Ako nanduri ivugira ubusa ku musozi. Yego mwana we. Nico nkwemerera ubundi wowe. Ubuvise. Vane. Nabondi nyana ni. Tumavuye guhaha. Sinzi byo narindi. Tumavuye guhaha. Yego. Mugeza aha ari bakoresheje wari gukora iki? Ahubwo ngo twatinze guhisha ama. Twatinze. Imirimo nabyukiye bo ntago wayibonye. Ubu se nabyutse nicaye. Ako nyirango wagiye. Ahubwo kuteka arahari. Mahuruke. Igihe twaruhiye ngo gabanya volume yo muri ako karwa kawe. Igihe twaruhiye kirahagije. Bana ba, udutaro twacuruje turahagije. Muve mu nzira akora. Reka mbikora n'ubundi n'umugabo wanjye nti. Harimo ratungura sumuzi datonoye. Mugende mukarabe mugende. Mugende. Genda bana. Nangu nayo mbimenyere bibi. Bamenyera so ukireka kwihagarara. Asopo yambe. Reba hano. Reba hano mukama. Ndakureba se ndebe n'inyoma. Mbwira ni matwi yangera kuri ugutuye. Kandi mpamvu uri kubyimbyura arimo arunga. Kubyimbya umutwe nuko nakuvugiye nkanga ko baguceka. Buri yo shaka nari kurira nkakomeza nkarira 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 papa bete mutwe akabanza akayakwega akarishya nka metero nka zingahe nibura. Icyo utakoze se niki buriye hari cyo wasize. Mukama sina. Kanumba bana. Hari cyo wasize. Mukama sina kuvugiye. Ushaka nokutsika ibyo binyamanyama se? Sinakuvugiye. Harako babukubise? Harako babukubise? Nyamara reka ngiye nkubagize. Yee. Ni kiri kumpora koko. Ujya kwigira ngo wavunitse ngo wacitse umugongo. Ese mu papa Betty nakubona wabyibagi uri mugenda neza. Ndi kigo ryese? Njye we mbyibagirwa. Ndi kigo rya nkawe. Aho kugira ushisha amazi nakubwiye ngo nkande ngo kibone. Uretse hasi. Kibona se ndagikanda cyabaye. Ntagwa nkubise hasi. Niwa nkubise hasi mbere ya papa Betty ziko na vunitse. Ndi kugukandura avuga ko nakugukanje. Ni muryeryo ugukare ubu ni muryeryo. Nta kibazo gafite. Ni ngukandura avuga ko nakuvunye umugongo. Aho ngo ibeshye utende ku ngaburiro rero cyo gukorera. Ye kubiteka ko no mugabo wanjye ntukira. Eh mutekere utekere nabana banyira nkose na nyira nkose. Gaso pompa nonge ni yego utanye bageze. So bana kubabwira ukuri ni. Si nkubujije. Nari mbabwiye ukuri. Umva se. Si nkubujije kubakoresha. Ariko irinde kubavunisha. Nibe bo batumye bakajya guha. Ikindi kindi kuki utabikora wowe? Uzo twenda tubira ufuze. Aho basi mfasha hano dukate. Yewe se. Shiraho amenyo. Nyiraho nshiraho amenyo. Nushaka gushiraho namazu. Aho nta kibazo. Ari kuno no rusuro rwo mwoka byara narigenje Musebro wari wazindukiye se mwana ko no gushatse nakugura
Nu, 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 nu
Ndabizi ko habaye ariko ntabwo heruka tari ho tutuza. Ari nta makuru. Bitera shaka ndi. Ninde ushaka hano? Ninde nshaka hano? Cyambere cyo ntagare we muntu uba hano wenyine. Nasa kuba nkubashije kaho. Ii, agasto. Yari mbaza ngo ninde ndi gushaka hano. Nasa kuko kuza mukama bitese. Nana tagaze mu marembo. Ntabwo ushaka gutambuka se? Umva sheri. Uyu ni umushyitsi wanjye ntabwo ari uwawe. Nana niwe wamubwiye ko tuye niwe wamuhamagaye. Ntabwo ushaka kwinjira? Ndi kukubaza niwe wamuhamagaye. Nigeze kukubwira ko ntashaka kwinjira. Umuhamagaye? Uru rugo yarubaye magomba no kurugenda. Yarubaye mose arazi. Ahubwo yari arimo ambaza ngo umpaze ibyo. Ariko nyirango ariko nyirango ni ikivu. Kare wa. Ni kaske. Ako nubwo ari ukuntu aremeze n'ukuri buriya nubwo ndakaje kubera ukuntu nsigaye ngukunda arandakaje bituma nkoreko se sa nta mutima mubi nkigira nose ariko ubona urakeye ako nawe urampemukiye ikize unyiciye umuti gutese kandi ubusakana gacyuzanye ube myenda uzanyiriheye ako nyina nkuru ngenda guhemukiye nese umuti anyiciye pare mba wampamagaye ndi mu kazi bitanza gusa myenda ntagari kibazo. No, nyere se nikibazo. Ufite gande gusubirayo? Ariko nsubirayo. Bakubwiye ko ndumukene. Nzagura indi. Eh, uragura indi? Shira. Namba, baheruka inzira muke. Umva. Nta gahunda yo kumva ko ugomba gusubirayo. Nibe wibana se mbizi? Gusubirayo ibyo ngibyo. Inzu wabagamo, ufite abagenzi baye mu bana? Kuryo batakwiba? Ibyo reka ndebe. Ibyo umva ibyo bigira ikibazo. Ariko buriya ngiye ko nasanze famiye
Aha, nyirankotsa we. Have have have. Hanyuma so gukazabona bizarangira bitera. Nyirankotsa. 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 Ego sema. Ubugome buzakugeza he. Nyirankotsa. Amashyari ninzangano. Nyirankotsa. Nyirankotsa. Hinduka nk'abandi Nyirankotsa tibira.